ati kubera ko mfite uburibwe bwinshi cyane ariko ino video ni scam bya danje butadora imbogo umurwayi wisiga makeup na wenyine nta murwayi ushaka kuza kuba yarwaye ngo age kwisiga ibintu by'ama makeup hanyuma ugende uje kwinihisha winihishe kugeza ro kwirwarwe guza kuza kubwira abantu ngo nshura kutazi Kigali kubera ko mfite uburibwe burenze ngiye kugira gute nshuba no kuzanapfa wenda ni namuka wenda narapfuye uteka mpamagaye itsoke wenda nibyo wifuza imana ibigwezeye ntago yangirira imwe abantu bingegera abantu bisambo none baza kuza kwisha mu bantu papa bagakora ngo na magrupe ya WhatsApp yo kuza gukora fundraising ngo baze kuza kubafasha na mu gitondo amaze kumpamagara ariko umbwira ngo ndi Rusizi ngo dore imbogo ngo ameze nabi ibaze kujya ku muntu ushumi yawe imani agenda kure pranka n'umuntu muzima mu bitaro bagende bamurwarishe bagende bamukunja kunje we umunyamakuru we ku giti cye yapanze na Dr M kujya baze kuza kugira gute kwiba abanyarwanda ariko nange ikintu namuhishe yuko agize gute ko mfite video ya dore imbogo ari muzima mu bitaro ndetse igiye bava ngo ntashobora kuvuga igiye bava ngo arapfuye ngo ameze nabi iyo video nangize gute nari nyifite wenda muze kumbabarira kubera ko wenda ntayirekuye ariko navuga ati ndamutse nyirekuye kano kanya tutarabona wenda video ya dore imbogo yirwarishije ntabwo byaza kuza kuba ari byiza yabatereka nze ntegereze kwanza wenda byanze bikunze bazakora amakosa hanyuma bamaruke bagikibogora niba mara kugera ikibogora bazafata wenda video ya dore imbogo yirwarishije niyo mpamvu ubona imbogo vavajuru umukobwa w'abanyarwanda utakina planka rwose njye numva hari abamusengiza ngo dore imbogo ngo ntago yakina planka ariko ubundi mwabaye mute kwisi yabaye danje abo mwita babi kano kanya nibo bantu beza ijana ku ijana abo mufata nk'abantu beza abo nibo bantu babi ijana ku ijana mugomba kubanza mukagira gute mukabanza mugatinya mwanyise umugome narabyakiriye mwanyise imbwa narabyakiriye nta kintu ngiye babintwaye kubera ko ngiye ibintu nkora n'akazi gafite igihugu akamaro ntago ngende gushyigikira ibintu by'ibisambo ahuye ngo na mama wa dore imbogo hanyuma ngo mama dore imbogo nawe ubwe avuga yuko ngo akeneye mu by'ukuri ngo amafaranga menshi cyane yo kuvuza umwana we hanze kandi uyu mwana w'umukobwa agize gute uyu mwana w'umukobwa ni muzima ijana ku ijana ino video mwabonye nize kuza kubakura umutima ndetse nabwo ngende nibaza na karuka yenda kibaza ni igihe kintu dore imbogo yahaye abaganga bikibogora ku buryo kano kanya wari buze kuza kubona inkuru zisohoka ku mbuga nkoranyambaga ziva ku mutango Dr M ngo yasuye ngo umuntu bita ngo Valentina mu bitaro bagahereza abanyamakuru ikaze bakinjira bakajyamo indani hanyuma umurwayi akagenda akirwarisha akirembeshwa akagenda akititiza akigira nk'umuntu mu by'ukuri wapfuye ariko buriya hari ibyo twifuza anytime wenda Imana ibona ko tubikwirika ati biduhereza ariko ntago naza kwiza kwifuriza wibaza yuko ku munsi w'amatora dore imbogo nta muntu umuteruye dore imbogo ari kwigenza yagiye gutora duga ngo ibyo izo bimenyetso nabyo turabifite ahangaha n'impamvu mu kiganiro yakoze wumvishe ko yavuze ngo dore ngo narihanganye ngo njya gutora nuko arisaba buriya mwagomba kuvuga ngo dore imbogo ararwaye itsoke akeneye wenda abantu bagomba kumufasha cyane ko n'ubundi banamufashaga ari na muzima ntandi kibazo afite bamusunikiraga ubuceri kweragirana wenda yabaga yakoze akabashimisha rero Dr M ntago byari ngombwa kuri buze kuza gufata ibintu dore imbogo umucengezemo amatwi ari kujya kwirembesha cyangwa se mu by'ukuri umujyane ngo ajye kuza kwirembesha ngo mu bitaro ngo by'ikibogora ntarwo ndamenya kano kanya ngo abaganga bashingiye ku kibaye umukobwa ibitaro kubera ko ni muzima nta kibazo afite ni muzima abaganga b'ikibogora sinzi kano kanya ubufatanya bikorwa nka mufitanye na ba Dr M ku buryo mushobora kuza gufata uyu mwana umupfango nuko mu muziranye ngo ari umustari niba hari mwene wabo wenda wakora wenda wamwemereye ibitaro kugira baze kuza kwiba abantu ariko umukobwa musezerere muzima nagira gukora planka agiye kwikorera wenda muri toilette nkuko ba jiste babikoze dore ngizo video ukuntu zimeze kumbwira amakuru y'ibintu by'ibihuha ngo dore imbogo ntiyakina planka ibaze kugira ngo umuntu yifata kubwira amagambo nk'ayo nga guys mwihangane kandi mukomeze musenge cyane umukobwa wacu vava aragiye nubwo tutari kubyizera neza tutaramenya amakuru neza ariko gusa Imana imwakiriye mu bayo kandi ikindi kintu nabwira dore imbogo ni ikihe atanagarukiye aho ngaho vuba bidatinze ariho umwuka wo gukenyuka mupasiteri uri mayibobo uzagaharura ngo Imana ngo uramutumye ngo abantu bazakenyuka ninjye wishe abantu mu Rwanda se yabonye ari njye gikenya abicenda kare bari muri gereza b'ibikenya yabonye vava ari we gikenya kizakenyuka umwana wapfutse ejo bundi 2020 njye vava ni njye ugiye gukenyuka kumurusha ni we gikenya aho imbwa z'abapasitoro zitagira ofisi zibarizwamo zikaba zitagira urusengero zikaba zitarimitswe ngo zirahire ntizikandoreke n'inkuru itari nziza nk'uko mwakomeje kugenda muyumva ku mbuga nkoranyambaga ku binyamakuru bitandukanye ku maradiyo atandukanye nk'uko mubibonye muri video
maze kubereka mu kanya gashize urupfu rwa Dorimbogo cyangwa se Vava wamenyekanye cyane ngo yakoraga indirimbo yitwa Dorimbogo Dorimbubu ubu ngubu wamaze kuryamira ukuboko kw'iburyo akaba yakomeje kugenda garuka mu bitangazamakuru bitandukanye bavuga ku cyamwishe ubyapfuyemo bamwe mu bempfuse cyangwa mu banyamakuru batandukanye bakomeza kugenda bagira byinshi bavuga ku rupfu rwa Vava Valentino Vava Dorimbogo dore ko nk'ubu nka Bruce Link umwe mu bantu bakoresha Instagram cyane amaze kwandika ibintu navuga ngo ubwo yanditse avuga ngo kamasumire mwumve abinjije ku rukuta rwa Instagram mwanya mutoya ushize yanditse ibintu birebire cyane abantu kandi basomere gatoya biri kugenda byiruka ngo ubutumwa bwa bwinshi yaza kwasomera na message abaye atambutse mu minota mike ya ibaye itambutse ni inkuru rero wavuga ngo umuntu wese ufite umutima w'ikimuntu umuntu wese wumva ko gupfa bibabaza kandi bitwa ikindi kintu ubweza yanyamasheke akajya gutabara no gufata mu mugongo umuryango wa Vava ntagiye kinini amenyekanye muri show busy nyarwanda gusa umubiri w'ujyana umubiri urababaza umubiri utera uburibwe iyo umuntu akarago ari hariya mutaro benshi bakomeje kuvuga ko ari ugushinyagurira Vava Valentine cyangwa se Vava Dorimbogo bikurikije ibyagiye bibaho dore nk'uyu mugabo umaze kumva video ye aho yavugaga ngo Vava yaramubonye ari muzima ari ubyo bwo kugira ngo abantu yiba amafaranga ba diaspora bamufashe bamutwerere bamutere inkunga nyamara ibi ngibi baravuga ngo umwana murizi ntakurwa urutozi ibi niko byabaye kuri Valentine bitaro kuko ukurikije prank aziri kugwa muri show busy kandi nakaba yumwe mu show busy nta muntu wari kwemera cyangwa se benshi ntibari bwemere yuko arwaye ahubwo yari yabavuga ngo yari yamke yo gutekera aba diaspora imiti kugira ngo bigaragare yuko arwaye ubundi bamujyane mu bitaro na bamutangira bamutera inkunga bamwoherereza amafaranga mu butumwa bugufi Bruce Link yanyuje ku rukuta rwa Instagram yaguze ati none ikintu cyambabaje ngo abaganga bo muri Nyamasheke ngo babuze indwara bahamagari wabo bamujyana kurwarira mu rugo nibwo ubwo murumva byumvikana koko umuntu avurizwa Nyamasheke bikarangira aho ubuse Nyamasheke bavura kurusha ahandi ku buryo nta handi bagaragaza bagerageza njyewe mbabwira ukuri ariyo mpamvu mwese mu nyanga ndabibutsa ko hari abantu benshi bapfa muri ubu buryo kubera kutitabwaho ubu ubugambo mwivugisha ngo Imana yamukunze ubwo ni ubugoryi Vava abantu mwese mwamukoresheje interview cyase biganiro mukamutarigeze mu mufasha bigezaho arwara akabura ubuvuzi muzamubazwe kuko muzamubazwe kuki abayutubazi mumeze gutya abantu mwese mwamukoresheje mwiteranyije yari kuvuzwa hatanzwe comment nyinshi cyane zigaruka kuri iki gitekerezo cya Bless Link aho yavugaga ku rupfu rwa Vava cyangwa se Dore Imbogo si bigusa kuko hari umupastori wagaragaye uri warakoranye ikiganiro numva ni Fridaus kuri channel ye ahanura yuko Vava azakenyuka mu gihe cyose baba badakoranye cyangwa se mu gihe cyose yaba adacishije bugufiya ibi nabyo ni ikiganiro cyagarutsweho cyane kuri YouTube kigiye kivugaho mu buryo bugiye butandukanye kugeza ubwo ni ikiganiro cyanarebwe cyane n'abantu batari bakeya kugeza isaha Dwema cyangwa se Gerard Mbabazi akaba yatangiye kampeni kugira ngo abantu batangire batera inkunga uburyo bwo guherekeza Vava Dorimbogo buzagende neza aho yanatanze nimero ukeneye gushigikira cyane se kugira ngo uvugane n'umuryango wabo wa Vava Valentine Dorimbogo aho ushobora gukoresha nimero yashizweho kwa Gerard Mbabazi cyangwa se ukaba wamwoherereza message iriho amafaranga ubundi
kugira ngo uburyo bwo kumushyingura buzabe bugenda neza. Ni igikorwa cyagiye kiranga abantu bafite uwo mutima wa kimuntu bagasapotinga na bagashyigikira umuntu kugeza ubwo bafashanya gushyingura cyangwa se bika. Yagize ati "Muraho nshuti zacu rero Valentine Vava Juru biteganyijwe ko tuzamushyingura ejo ariko nta bushobozi ndetse no kubona isandugu ni ikibazo. Itanga uko ushoboye maze tumuherekeze neza. Nyoherereza momo kuri 0782 82 83 15 yanditseho Gerard Mbabazi. Icyo mwohereza cyose kiragera kuri mama we mu nyizere kandi ndabinginze durekeze neza uwaduhaye ibyishimo Vava Juru wacu." Ashira agatima arandika ngo dukomere. Ni ibintu biteye agahinda binababaje gupfa kubyumva ugapfa kubivuga ntago biba byoroshye kuko urupfu rurababaza, urupfu ruraryana. Umuntu agira igihe cyo kuvuka akajyana n'igihe cyo gupfa, umuntu agira igihe cy'ibyishimo akajyana n'igihe cyo kubabara. Nibyo bituranga tukiri ku isi. Uyu mukobwa mu gihe gitoya yavuzweho byinshi, n'urupfu rwagiye ruvugwaho byinshi, dore ko nawe yavuzweho byinshi. Yanavuze byinshi muri showbiz. Umuntu yavuga ngo iruhuko ridashyira kuri Vava, umuntu yavuga ngo uruhukire mu mahoro, umuntu yavuga ngo aho ugiye uri hano wese abasha kujyayo. Ni wabo wa twese, nibyo juru twerekezamo. Vava uruhukire mu mahoro. Abapaseri baravuze, abashobizi baravuze, benshi basigaye bababaye, benshi nta usigaye yishimye nk'ubwo abantu bagenda bavuga ngo ni amashari. Ku mbuga nkoranyambaga havuzwe byinshi, bamwe ngo ni uburozi, abandi ngo ni imyuka mibi, abandi ngo ni byavuzwe bitandukanye. Icyo twemera ni icyemejwe na muganga, no kwiyaziza uburwayi bw'igifu yagiraga bukomeye nk'uko n'umushiri we yari afite ayotse kubitangaza mu minshi isize. Ibindi byose tugenda tuva ngo kujya gupima autopsy, kujya gukora iki no kurangukisha umuntu barakimenya ariko ntibamuzura. Iyo umuntu agiye aye haba harangiye, habasigiye twebwe dusigaye dusakuza mu isi. Vava wakoze byinshi byiza kubera ko mfite uburibwe bwinshi cyane, ariko ino video ni ska Vava wavuzweho byinshi. Asi nyagasani agutuza heza he. Bye bye.